wowe uneza amatwi ndabizi ko hari ineza y'Imana utegereje kandi ikibazo ni kimwe bamwe dushaka kugirirwa neza ariko nitugire neza haleluya naje kubabwira ngo nimugire neza kuko ineza ntabwo ihera ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo Imana ibaho umugisha reka dushimire Imana ko tugize umugisha wo kubona uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo njya ntangazwa nyine n'uburyo ijambo ry'Imana rijya rikora ibintu umuntu ubwo adashobora kwiyumvisha nigeze mbaza abantu ikibazo nari ndi mu rusengero ndibuka ko nari nyoboye amasengesho iwacu ndabaza ntese kurara muri hoteli nziza guhabwa serivisi nziza kugaburirwa ibyo kurya ne byiza pe wabihawe mu buryo hari iyo ujya hano bakaguha serivisi muri make ukanyurwa n'uburyo bakwitayeho ugasanga icyumba ni cyiza baguteguriye ndabaza ntese kurara muri iyo hoteli nziza guhabwa serivisi nziza bishobora kumara agahinda winjiranye muri iyo hoteli umwe arambwira ati hoya cyakora cyo biragushimisha ku ruhande rumwe kubera ko bakwakiriye neza kimwe n'uko iyo bakwakiriye n'ababara ariko kwakirwa neza kurara mu cyumba cyiza mu hoteli nziza ntabwo bishobora kumara agahinda winjiranye muri iyo hoteli nari nshatse kuvuga iki nari ngendereye iki nari nibajije uburyo nyine icyo cyumba cya hoteli kiba gisa neza haba hasa neza nibuka ko agahinda katahashirira ariko nibutse ko iyo twinjiye mu rusengero nubwo haba hatarimo makaro nubwo haba hatarimo kwinjiramo gusa amagambo havugirwa indirimbo ziharirimbirwa ijambo ry'Imana bikaza bigakiza agahinda ko mu mutima uwari warananiwe kubabarira akababarira kubera ijambo ry'Imana njyewe nigeze njya mwivuga butumwe bujumbura noneho mvuye ngeze ku mupaka tuvuye muri bisi dutegereje ko abandi bava guteza muri migration noneho mbona umumama umwe aranyegereye arambwira ati se niwe wavuze kano kakantu twatuntu nyine abantu bagenda bakata mu byigisho ugasanga badupostinze arambwira ati niwe wigishe kano kantu nakomeje kwitegereza ariko nshidikanya ko yaba ari wowe arakanyereka nti ni njyewe arambwira ngo Imana iguhe umugisha nturakoze ati aka kantu narakumvishe gatuma mbabarira kandi ndananiwe kubabarira nge navuze ijambo ry'Imana nk'uko umwuka ari impaye kumbi Imana irabizi neza ko hari uzaryumva agatanga imbabazi byari byaranze nirihe jambo wavuga ryakiza igikomere cy'umuntu nirihe jambo wavuga ryatuma ariko ijambo ry'Imana rijya rigera mu mutima rikaworoshya rikawuhindura hari umugabo w'umuhanzi ntago muheruka yararirimbye aravuga ngo yari umujura bikomeye ngo bari baramufunze barakubita gereza ntiyamuhindura inkoni ntizamuhindura amategeko ntiyamuhindura ngo ariko bibiliya ijambo ry'Imana haleluya ari mugezeho rihindura iby'inkoni zitahinduye rihindura iby'amategeko atahinduye ijambo ry'Imana ryifitemo imbaraga zitagaragara ariko zikora ibintu bigaragara niryo tugiye kuganira rero muri uyu mwanya tuba dufite nari nkubwiye ko rigira umumaro rigira imbaraga rikora ibidasanzwe natwe turabahamya ryadukozemo ikintu kidasanzwe mu buzima bwacu umubwiriza ibice 11 umurongo wa mbere arabango nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi amen ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo ineza y'umuntu ntihera ineza y'umuntu ntabwo igihera gira neza kuko ineza idahera gira neza kuko ineza idahera wowe uneza amatwi ndabizi ko hari ineza y'Imana utegereje
kandi ikibazo ni kimwe bamwe dushaka kugirirwa neza ariko nitugire neza haleluya naje kubabwira ngo nimugire neza kuko ineza ntabwihera nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi birashoboka ko iyo neza uri kugira utayiturwa aka kanya ariko nihashira iminsi uzabona inyungu yayo nje kubabwira ngo gira neza ineza ntabwo ihera haleluya hirya y'ibyo utegereje hirya y'ibyo wabwiwe n'Imana hirya y'ibyo ugiye na ngo gira neza ntabwo kandi kugira neza si ukugira byinshi oya kugira neza ni umutima umunsi umwe nari ngiye inyamata mwivuga butumwa ndi muri bisi twari tukiri muri gare mbona umuntu umukobwa arinjiye aransuhuza ndamwikiriza urumva kubera nyine irivuga butumwa tubamo tugenda ahantu henshi social media nazo zarabyoroheje wisanga nyine hari abantu bakuzi utabazi bivuze ngo uyu muntu agushuhuje rero umusuhuzanya urugwiro nkaho muziranye nubwo waba utamuzi we burya bakuzi aransuhuza ndamwikiriza arambwira ati nge ntago wapfa guhita unyibuka ariko mpa nimero ndaza kuvugisha nkwiyibutse ndayimuha turagenda tugeze inyamata tuvamo arambwira ati mbere yuko mfata moto reka dutambikane dutambikana kuri kaburimbo tugenda tuvugana arambwira ati ntago nge nakwibagirwa nese kubera iki arambwira ngo yigaga ibugande biba ngombwa kwavayo yenda hari sindi bwibuka uko yabikurikiranyije ariko ngo ageze Nyabugogo ahura n'ikibazo yari umunyeshuri yari akiri muto ngira ngo ubu ngubu ari gusoza kaminuza yari akiri mutoya ahura n'ikibazo abona nta bundi buryo ngo akaba yari afite nimero yanjye kwa kundi nyine usanga murashobora kujya kwigisha ahantu no kuri YouTube bazikuraho hari batu uyu mukozi w'Imana reka muhamagare mubwire ikibazo ngize arampamagara ntabwo nari muzi ndamwitaba harambwira ati mfite ikibazo ngize ikibazo mvuye Bugande niho niga ngira ikibazo na Nyabugogo kandi simfite aho kurara urumva hashize igihe kinini nta nubwo namwibukaga nari mariye nari mfite umudamu haraza turamucumbikira bukeye mu gitondo akomeza urugendo ajya aho yari agiye icyo ngicyo njyewe nakoze nta nubwo nkicibuka ko nagikoze yewe na madamu ntacibuka ko twagikoze twe twabikoze nkuko natwe yabidukorera nkuko undi yabidukora cyangwa uko yabikora n'umwana wacu ntituzi n'uwo twabikore sinanana ariko uwo twagiriyo neza uwo twakoreye icyo ngicyo we ntiyigeze acyibagirwa aracyakizirikana arambwira ati iminsi yose yo kubaho kwanjye ntabwo nzibuka ko wankuye mu kaga sinzibuka ko wanteturuye mu kibazo kandi si urumva se byari ibintu bihambaye se kumbwira ati fata moto ndayishyura urumva byanga bikunda ntabwo yari afite n'uburyo fata moto ndayishyura uburyo bwa moto ntabwo mu rugo twahita ububuze aho kuryama ntabwo yari yenda yari no kurara mu ntebe mu gihe tutaba kuba dufite uburi bwo kumuraza ariko basi ntarare hanze aho kugira ngo arare hanze basi yaza yenda akanaburara mu gihe asanze nta byo kurya ariko basi ntarare hanze umwana w'umukobwa nk'uwo nguwo twebwe dukora ibintu nyine twumva ntabwo tuzi uwo tubikoreye tubikoze gusa nk'uko natwe hari abatugiriye neza batanatuzi ariko
uwo tugiriye neza we akomeje kuzirikana akomeje kubika haciye nk'iminsi ibiri ngiye kubona mbona message y'amafaranga arampamagara ambwira ati hari aka message nakohereje ati ni gatoya rwose nta kazi ndabona ndacyari umunyeshuri hatari ko mu by'ukuri ineza wangire ndayizi ndabana ukuri Imana iguha umugisha nubwo utagira ibyo ukora kubukizirikana kubuzirikana iyo neza urambwira ko uyu muntu aramutse ahuye n'umwana wanjye ari mu gihe runaka yakimusigamo ntabwo yakimusigamo kandi ntabwo agiriye cyane cyane uwo mwana agiriye neza yase naje kubabwira ikiro bene data gira neza ineza ntabwo ihera kimwe nuko ni nabi idahera bajya bavuga ngo icyubye n'icyo usarura nge naje kubibwirira kugira neza kuko ineza idahera nubwo wagize neza ukaba utarabona inyungu z'ineza wagize iziturwa abana bawe iziturwa bagukomokaho tukiri na hamwe isi tuzabona ineza twakoze ariko tuzabihererwa n'ingororano z'uko twagize neza mwifurije kugira neza kuko ineza ntabwo ihera kandi ntugirire neza abo muziranye gusa oya nyanyagiza imbuto yawe imbuto yo kugira neza y'inyanyagize ntabwo uzi ngo ejo bizagenda gute we y'inyanyagiza imbuto yo kugira neza abo umwana umugirire neza abo mukuru umugire abo umukozi ukoresha umugire neza abo umwe niba udafite n'icyo kuma basi mubwire neza nyanyagiza imbuto yawe kuko namenye ko ineza idahera Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza mu nkundire dusenge ngewe nawe dusaba Imana iduhe imbaraga idushoboze kugira neza kuko ineza ntabwo ihera Data mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryawe rirame bitariho bikabaho ndasengera imitima y'ababyeyi banteze amatwi imitima y'abagabo basore n'abakobwa ubaha imitima yo kugira neza kuko ineza idahera kugira neza si ukugira byinshi kugira neza ni umutima bashoboje kugira neza bayagize imbuto yo kugira neza kuko batazi uko ejo bizagenda tukiri mu isi tuzabona inyungu zo kugira neza ariko tuzahabwa n'ubugingo buhoraho kubera imirimo myiza izaba iduherekeje himbazwa n'amahanga yose unshoboze abapapa baneze amatwi abamubaneze amatwi basore n'abakobwa baduteze amatwi udushoboze kugira neza tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibahe umushimani bagire neza mbifurije kunyanyagiza imbuto yo kugira neza amen